kuko ntago ari ngombwa uzagenda uzajya kuma kuri izi mbuga nkoranyambaga usanga abantu bari kwamamazaho ibindi bintu bafite ibindi biganiro bitanubaka umva ni kimenyane Yesu yarabivuze yaravuze ngo mugirire neza bose ngo ariko cyane cyane abo mu nzu y'Imana bose abantu bose mwemere kubagirira neza ariko cyane cyane yemfaza yizinga ko ntoza abo mu nzu y'Imana amatorero n'amadini uyu munsi adafite ijambo kuko bafite uruhare runini mu mibereho y'abanyarwanda cyangwa mu mibereho y'abantu bose batuye isi ariko nanone ntabwo twavuga ngo ntibakwiye kubaho nabo kubahwa yewe ndetse n'ijambo rikomeye ariko dukwiye no kwakira ishimwe ryo kubikorana buhangara horigejeje orientation buriya David uretse ko abantu wenda bakoresha ibiganiro bafata umurongo bakavuga ngo dufite uyu murongo ariko abantu bose ubahaye kuvuga ibintu bibarimo bashobora no gutandukira none icyo itorero rimara ni ukukwereka ngo uzakora gutya uzahera hano ugarukiriza ahangara nigeze njya kubwira izi nyarutarama nari pezo wakorara bahetse ariko ndi mu kinyereso cy'ubukene bukomeye cyane hanyuma ntira umwana inkweto ariko nawe ntizi zatobotse ubundi zange zasaze zarashize ngeze mu nzira nari kumwe n'umudamu wanjye hanyuma wari watiye inkweto tariracika nari natiye inkweto icika ndi mu nzira njya mu iduka nsaba udusumari urumva wambaye ikote ugiye kubwiriza wakuyeho intuza ibuye nashatse ibuye yatarondoganye isindagiye mu dusumari turagenda tujya kubwiriza buriya rero iyo uri mu kigeragezo hari ibintu byinshi bikubaho ubundi buriya mu matorero n'amadini akenshi bakira abashyitsi ndabwiriza ariko nkajya mbwiriza akaguru nkagira agake kugira ngo kwa kundi uba ukora geste zo kubwiriza kugira ngo yankwete itaza kunisebereza imbere y'abakristo mbega wabwiriza udakuye amaguru hasi ndakuye amaguru hasi uri kubyumva none doke njyewe iyo mvuga ibintu byambaye sinye ntabwo ubuhamya bw'abandi nakubwirizaga ntakura amaguru hasi none igihe cyo kwakira abashyitsi kigeze mvuga ni uko bisa ko simperuka akanyama hano ubu bagatetse bamfasha nk'ukuntu bari gutekereza ni ukuri bampa umuceri n'imboga sha turya umuceri n'imboga kubera ko nyine uri mu kigeragezo ku buryo naho bakira abashyitsi batari buze kumenya icyo ukeneye reka kubwira ikindi kintu cyambayeho wenda wari kuvuga kuri ibi bintu byo kuvuga ngo wambaye inkweto yacitse nigeze ngira ipantaro imwe kandi idirije wa korari nkayifura nijoro mu gitondo nari ntuye igikondo kuri Giwakari nkazamuka n'amaguru nkajya i Remera kuririmba urumva ipantaro yajyanye muri repetisiyo nimugoroba nagera mu rugo nkayifura nkayanika kandi niyo uhinduriza noneho icyo byasabaga kudatebeza kuko yabaga itumye hejuru yuwiteri pasi se ubwo se nari nyifite ikibazo y'amakara kandi buriya ipasi y'amakara iyo iteye umwanda itumye y'amakara arayanduza cyangwa se ikagendezaho amapasi menshi noneho ukayihambara ishati wenda sinyitebeze njya mbyibuka nahagera ngafata mikorofone nkaririmba ngatera ikiririmbo abantu bamwe kandi twari tuzi nyakubwa disi abapfu ntumva umuruho dore mahoro y'ipantaro yambaye ejo yayigaruye ariko ni ikigeragezo uba urimo tubahaye ikaze nshuti mukurikiye bwiza tv na bwiza .com nk'uko bisanzwe muri benshi badukurikira muri ku mugabane wa Amerika niho tubona dufite abantu benshi badukurikira iyo tugiye mu ikoranabuhanga tukabona kandi ko abantu muri Australia ntago mwasigaye inyuma ikindi kandi mu biyaga bigari ugiye mu gihugu cy'u Burundi ukajya mu burasirazuba bwa Congo ukajya muri Uganda y'iburengerazuba Kenya ndetse no ku yindi migabane ubona yuko mukomeje kudukurikira muri benshi muri aka kanya rero tugiye kwinjira mu ikiganiro Gospel Talk ikiganiro tuvugaho ibijyanye n'iyobokamana ndetse na gahunda nk'izo ngizo iburyo bwanjye rero hariho umuntu ugiye kwibwira wenda abantu bashyashya bageze kuri Bwiza TV ariko navuga ngo asanzwe hano gusa simbuza kumwita umushyitsi kubera ko urugo rutakwisa umushyitsi ntabwo biba ari sawa nkaba nibwira rero ko wakwibwira abantu tukaza no kujya ku byo turi buganireho mu kanya dupfundura agaseke k'iki kiganiro rwose putu k'uyu munsi amazina yanjye urakoze David amazina yanjye nitwa Mahoro Jean Napoleon ndi umukristo mu itorero ADEPR Remera yego ndi umugabo ndubatse mu buzima busanzwe ndi umucuruzi mu buzima busanzwe uri umucuruzi ntuze gutinya no kwamamaza babangereho nyine abanyarwanda bangereho mbaho amakaro mbahe n'amarangi finishing yose ese mu bintu bya construction habamo ubwo wenda starting ni finishing ni iki
Uburyo ushaka gusanga umuntu umwe acuruza ibintu by'ubwubatsi ariko acuruza ibyo abantu batangira nko gusiza kugira gute urugero starting yoruvuze iyo umuntu agiye kubaka akora icyo bita extraction de chantier no gusiza kuzana amabuye kuzana imicanga uruvuga gukora ibyo bintu abafite amakamyo afite iki hagete gukiraho tape yabandi ba broke amatafari niki ngore umucanga ugakomeza ngore ento ngi yego bikaza na rento byakeza mu kinzo yagira hejuru ya rento hakazaho gusakara ubwe exactly hahita haza inganda itaza inganda zishye gukora amabati n'ibyuma n'ibisenge ibyo byamara kuvaho bakajya bajya mu byo bita finishing finishing rero n'ugutera ibishahuro n'ukubaka amakaro gukora plafond gukinga inzu gutera amarangi usohoka Ejo rero hari umuntu mu minsi itambutse cyangwa se bariko mbivuga kugira ngo byumvikane neza ari umuntu twakoranye ikiganiro ntabwo mvuye mu murongo w'ikiganiro ahubwo no kwerekana ahantu nibyo tuba tuvuga bihura n'amagospel hari umusaza umwe twaganiriye bita Gisimba Damas abantu benshi baramuzi noneho muri component ibintu twaganiriye n'ubwo ikiganiro kirimo gutegurwa kugira ngo gitunganywe neza atubwira ukuntu sekuru ariwe wubatse katedrali y'Ubutare n'izindi yagiye avuga donc on kukoreka gospel talk ijya mu bintu byinshi nk'ubu ngubu urumva ko umuntu ashaka kukubaza ati se buriya wenda amakaro ari mu ikanisa cyangwa niyi ugasanga na makaro yavuye mu ruganda vidama runaka ariko umusaprawa makaro ari umukristo cyangwa ari nge yahani sengero nyinshi nagiye mparangi bakangurira nk'abakiriya birumvikana n'abandi bangurira amakaro kandi ugasanga ni mu sengero ugasanga amakorali arashaka gutunganya ibyumba byabo byamakoreramo urumva rako gospel talk dushobora no kujya muri construction kesa soa muri starting kesa soa muri electronique wa mugane bano bacuruza ibyuma by'umuziki urumva gospel talk dushobora kuvuga ku ngingo nyinshi zitandukanye rero uyu munsi mahoro turakwakiriye tuguhaye ikaze nanone nkuko bisanzwe hano urisanga ndetse nanavuga ngo niba ari nko gupfundura gasake tubwira abantu ngo iki kiganiro ku munsi uyu cyangwa uriya ni kiganiro nyagasana dufashije kizajya gihoraho David Imana idufashije kuko cyo dushaka no kwagura ubwami bw'Imana njya nkunda kubwira abantu ngo Imana yaturemeye agatuti urakaze agatuti kakameza nk'agatebo aha reka kera iyo umuntu yaguhaga kuvuga cyangwa se umupasteri akagutumira yabaga aguhaye agatuti donc aguhaye urumva niba ufite ijambo niwe uyoboye niwe ufite urusengero noneho aguhaye kuvugira mu rusengero rwe nibyo twitaga agatuti uyu munsi rero ikoranabuhanga ku isi ryaremye kandi gatuti kuko uyu munsi ushobora kuvuga ukora ivugabutumwa utiyambaje abapasitori yego ukora ivugabutumwa utiyambaje isengero ririmo mobile kubera ko YouTube channel zirahari rero twavuga ngo hari icyo twita mobile generalism cyangwa mojo mu magambo ahinnye urumva kuburyo bivuze ngo dushobora no kubona mobile evangelism mu gihe kera uribuka abantu hariya mu mugi ese uze ni kunyibutsa niba binakibaho wajya kugenda ugahura n'abantu hari umugabo witwa Pasteur Jire ubaza Pasteur Jire yarabaga mu bice bya Gisozi abagenda bavuga ubutumwa yakubona ku Sentinel House yambaye n'ikote ati birakomeye biracitse bigeze gute niki abantu bagahagarara abandi bagahaguruka bari abantu benshi batandukanye birumvikana muri uyu mugi ntago nkibabona ku bwinshi hari n'uwo nabonaga bajya gusoma bibiliya hariya kuri hafi na Kigali City Tower ariko afite uruhu rwera donc ni benshi bari bahari noneho urabona birashoboka ko agatute nakumvise gashobora kuza kari mu isura yabavuga ubutumwa bari ku mazu no mu masoko urumva sinzi ngo wakamuhaye ninde urumva abayakihaye ari vocation ari umuhamagaro ariko noneho ugiye kuvuga uti noneho na YouTube yazanye gatute se buri Imana nta kintu gikora Imana yatanze gatute muri YouTube ntabwo Imana igikora ngo ihombe ni nayo mpamvu nkunda kuvuga imbuga nkoranyambaga abantu benshi abazikoresha nabi barahari ariko ushobora no kuzikoresha neza no mu buryo bwivuga butumwa ugakoresha Instagram hari Reverend njya nkurikirana witwa Natasha wo muri Kenya sinzi niba umuzi ntabwo muzi uzamufollowing agira amagambo meza akunda gukorera kuri Instagram donc dushobora kubaka ibintu byo kubaka ubwami bw'Imana dukoresheje YouTube channel Instagram Facebook kuko ntago ari ngombwa uzagenda uzajya kuma kuri izi
mbuga nkoranyambaga usanga abantu bari kwamamazaho ibindi bintu bafite ibindi biganiro bitanubaka usanga binakurubana urubyiruko birujyana mu bintu bitari byiza ukavuga utero wenda nko ku muntu utari ufite inzozi zo kuba wenda mu buryo bworoshye yabona wenda uwo mwanya kuko urazi hari nk'ukuntu mubavuga butumwa ubona bwo ashobora kuba ruko ntakibikurikira cyane hari ku mubavuga butumwa hajya aho ikintu nk'Imana nyine kagwa tuvuze mu kanya sibyo wende ugasanga uri evangeliste kanaka uri kuri hit kuko imvugo z'uyu munsi zibivuga ariko gitwaza buriya pastor gitwaza kutwigisha ijambo ashize nk'imyaka hafi nk'icumi iryo jambo rihora mutwangira isirikiramo iryo jambo yaribagisha ku gitabo cy'umuntu bita ngo urwandiko kanaka n'ikiye Timoteyo hamwe nyine avuga ati mboherereje umuntu ariko muzamwakire Filemoni birashoboka nkuko mwari kunyakira ati ndetse ntimwite kubyo yakoze kera ati mu murebe mu isura yanjye hajya pastor gitwaza yari matubwira ku bintu byaje no kuvuga ngo ikintu utakora korobisiyo ati rifo fera tansiyo kuri korobisiyo ati ko abantu bashaka kuyamagana nibyo tunayamagane ati ariko does the corruption does exist ati ibaho ati niyo mpamvu mbona nkuri ya ikimenyane ati niyo mpamvu mbona nkuri ya muntu Paul yavuze ati mu mwakire nkanje wore noti uko yameze kose nibyo yabakoreye mu bibare nkaharije mwakiriye ni kimenyane Yesu yarabivuze yaravuze ngo mugirire neza bose ariko cyane cyane abo mu nzu y'Imana bose boka abantu bose mwemerewe kubagirira neza ariko cyane cyane yemfaza yizinga ko ntoza abo mu nzu y'Imana uyu munsi kandi icyo nshatse kuvuga ni iki rero icyo nshatse kuvuga nuko muri make uriya wanditse urwandiko yarahaye agatute Filemoni. Nugerayo hakuri nawe uvugana confidence nyine uvuga uti mwari munsi jyewe ubu ngubu rero ubwo mubona gute mwari munsi kera kwa Petero wacu none umvuye kwa Paulo mumfate nka David ntabwo bivuze ko amatorero n'amadini uyu munsi adafite ijambo kuko bafite uruhare runini mu mibereho y'abanyarwanda cyangwa mu mibereho y'abantu bose batuye isi ariko nanone ntabwo twavuga ngo ntibakwiye kubaho nabo kubahwa yewe ndetse n'ijambo rikomeye ariko dukwiye no kwakira ishimwe ryo kubikorana buhangara aho rigejeje ukiraho ngaho kuko ubwo urimo kumbera umudiplomate mu by'amadini kandi diplomasi nayo ntakitwaye ariko nashaka kukwereka ngo hariho umuntu udafite inzozi ku buryo bworoshye zo kujyajya kuri altari yo kuregerize ota frane urimo kubona avuga ati se nanyura muzi ko mfite ijambo ko nanjye cyangwa se ko numva narigira okay ashobora gutangira mu byumba by'abasenga ashobora gutangira no hatoya ndavuga mbere yuko nyine ino era iza imyo nshaka kuvuga ibyo twarabyigeze rega donc mutuje tuvuga ibintu biba mu bantu hari igihe kimwe umuntu avuga atari ku bungubu nagira gutya urabona murano ma international conferences ukuntu abantu bari ku ma high table ni cyagiye kera twajyaga tujya ku ma high table inama zirangiye umuntu akifata gutya ngo mfotorasha nkaho rufite ijambo muri iyo nama burya rero urimo kurya ifoto warabuze agatute kuri high table noneho umuntu akamuvuga butumwa mwiza ndagakora no kujya gitwaza yavuze umuvuga butumwa akavuga ati nduva mfite imana igurumana akuva mutwe we haheza mvugo z'iki gihe hagurumanya ariko se navugira ijambo gute ntase nabona none akaba yanakwandika kera iyo udahitinga rero ngo uvuge uti ni pastor Y ugezweho wawe ndi banarinda gutumira atari gusaba ijambo urumva n'igira urufunguzo kuri bona bizangorana ariko rero tukavuga ngo uyu munsi YouTube yatanze agatute urumva igera gatanze ariko nabyo nibyo kwitondera ibyo kwitonderwa kuko ibintu byose bikenera orientation buri ya David uretse ko abantu wenda bakoresha ibiganiro bafata umurongo bakavuga ngo dufite uyu murongo ariko abantu bose ubahaye kuvuga ibintu bibarimo bashobora no gutandukira none icyo itororo rimara ni ukukwereka ngo uzakora gutya uzahera hano ugarukiriza hangana naho urakoze cyane nubundi rero ntaza gusimbuka ijambo pastor gitwara zavuze pastor gitwara aratubwiye ngo none se bakuntu bakristo muri hano ngubwo wenda ngo ari injiniyeri ngo ufite akazi keza n'umushahara mwiza waragize amahirwe kubona akazi bigizwemo uruhare n'undi muntu tutazi wowe uzi atuzi ba injiniyeri bari ku muhanda sha atuzi abantu b'abahanga bari ku muhanda badafite umuntu bafata akaboko ngo ababwire ati nibura nganababwire ngo hari itangazo ryasohotse mu kinyamakuru kiniki adafite n'ubushobozi bwo kubona donc akavuga ati rero wenda birakwiye yuko yatubwiraga avuga ati birakwiye ko abantu bafatana urunana mu mibereho sibyo ukaba wabwira umuntu ahantu hari igishoro urumva donc hari ubucuruzi bumeze neza na bucuruza abakiriya be n'ubundi bazaba be n'abawe aho ushobora hakaryoha ntaryohera n'undi murangirane mukundane mubwirane abantu turi mu gospel talk ariko twinjijemo n'ibintu by'imibereho by'ubuzima n'ubundi niho turi bwakize n'ikiganiro cyacu waruzi ko uburyo abakristo bakoramo business
ubundi uyu munsi reka tuvuge wena ngiye ncuruza marangi eh namakara uyu munsi abakristo bose tuziranye baguriye wanje nabo muherwe wabo muherwe eh doko ikibazo gihari dufite abantu bacuruza amakara mu nsengero dufite abacuruza amagazi ubundi burya mu nsengero hagombye kubaho igihe David ngiye ko bitekereza mu bitekerezo byanjye ndamutse ndi umuyobozi w'idini uko nabikora no tushaka kubereka kwanga mu rusengero uvuge muri stragita ya igrise yego hagombye kubaho umuntu ushinzwe social cyangwa se ushinzwe business ku buryo habaho igihe cyagiye cyo gutanga amatangazo bakavuga ati dufite bene data bakora ibi nibi mujye mubageraho dufite abaganga bafite amavuriro dufite abafite za farumasi bakabana afasha mu kubaka igrise wena nkaho bikenewe urabona intambara zahoze mu igrise bakavuga ngo urabona par example kuboneza urubyaro ntago ari byo incident suite ese bundi bigenda gute babitinya bitinye babizi babaganga bakaba intervenir bakabaganiriza abana batamashuri urumva muri politique ya leta n'urumva harimo nk'icyo kibazo muri iyo ishu ibihari ariko se muri igrise abantu mu burezi ireme ry'uburezi ibintu nk'ibyo ngibyo bashobora no kwahera bakora amantuze ama plan d'action yo kuvuga ngo wenda ishu ikenewe gukemurwa ni yingi reka natwe nkuko government ibitubwira kuko amazirize bugera abafatanya bikorwa ba society civile muri leta tube twaheranga dukora dushinga bino bina bahakumenya abantu bafite numara kumenya ngo abinjineri mfite naba ukamenya ngo abubatsi mfite naba ukamenya ngo mfite abacuruza banaba ukamenya ngo mfite abakozi ba leta banaba icyo gihe bizaguha no kumenya ibyo kwiye kwinjiza kuko niba nkora business uzasanga wenda mvuga ngo nunguka wenda miliyoni mu kwezi exactly uhitumenya nk'umushumba kw'ibihumbi ijana biza kuza mu itoro none nugira abantu 20 uvuge ngo mu kwezi nshobora kubona miliyoni 20 wenda zivuye mu bantu runaka kubera ko mfite umuntu utanga miliyoni reka mbwire David neza nkurikirana hari umuryango umwe uri mu Rwanda wigeze ukora mu Rwanda witwa Mercy Ministries babaga mu bintu by'isana mitima ari umunwe twaganira ambira ngo budget yabo muri Afrika yari umushoramari umwe wo muri Sweden ngira ngo ni muri Sweden sinibuke igihugu yambwiye umwe wacuruzaga ikawa akavuga ngo icya 10 cyanjye muzacyohereze muri Afrika gikora ibintu by'isana mitima kandi wajya kwibara ugasanga bakoresha nka miliyoni nka 200 z'idolari zatanzwe n'uwo muntu noneho amatoro n'amadini bagombye kubaka systeme cyangwa se structure zizatuma bamenye zituma bamenya imikorere mu itorero abantu babo bafite ubuhe buzima babayeho bati abafite inganda ni bangahe tukiraho ngaho rero harimo ikiciro kirebuze kivuga kiti ubwo rero nitujya muri zo structure tukajya muri ibyo ngibyo turaba tugiye mwisi ibintu byita ngo nabisi byisi tuve mu byijuru no byobokamana nagira ngo udusomere amagambo ari muri Matayo ndibwira ko ni Matayo 25 kuva tureberaho ngaho bazude David imbere uko dusoma wenda tuvuze kuri iyo jambo waruvuze ryo kwibaza ngo abantu turi mwisi oya amatora n'amadini kuba amadini yakwibaza ngo nibe none se ntibuka na ADPR iyubaka ntabwo twaje kuvuga ku bya ADPR ariko na example tukifashisha yubaka iri ya hotel ya Dove Hotel uvuga nkako tukaba abanyamakuru dutambagiza kamera n'amamikoro bangavuga eh noneho igrise vya muri evangelisation igiye mu mucuruzi bw'isi aho murabizi hotel lodge zibamo koko gera ku gasozi kandi twebwe n'ikindi kintu nk'ibyo ngiryo donc ugasanga abantu bafite iyo confusion yo kuvuga ngo bagiye mu bucuruzi bw'isi bavuye mu bucuruzi mu bijyanye n'iby'ijuru kandi ibiko arimo kuvuga wenda muri yo production ya igrise hashoboraga kuvamo nubundi ibyubaka ya strategy ikibazo muri ya twagiye tugira mu matoro mu madini abantu bagiye bazana ubutumwa babwirije abantu nkaho bari buhite bajya mu ijuru donc abantu bazanye ubutumwa bakabwiriza abantu iby'ijuru gusa kibabwira iby'isi ariko iby'isi nabyo birakeneye ko abantu bamenye kuko niyo dutuye dutuye mu isi niyo mpamvu tugomba kumenya ibyayo ntabwo wabaho David ntuzi nka ririya jambo Yesu yavuze ngo biraguye ko umukire ajya mu ijuru muri iki gihe ubwo ubirebye biraguye ko umukene ajya mu ijuru ntabwo uri gucurika ijambo Yesu yavuze ariko biragoye uyu munsi ko umukene ahubwo yajya mu ijuru nubwo Yesu yavuze ngo biraguye ko umukire ajya mu ijuru kuko uyu munsi usanga ubuzima bwose buri hayi buri hejuru reka dusome ijambo abari badukurikiye ni muri Matayo 25 ku murongo wa 31 handitse ngo gucirwaho iteka ngo umwana w'umuntu ubwo azazana n'abamarayika bose afite ubwiza bwe nibwo azicara ku ntebe y'ubwiza bwe amahanga yose azateranirizwa imbere ye abarobanuri nk'uko umungera arobanura intama mu ihene intama azazishyira iburyo bwe naho ihene azishyire ibumoso ihene komeza ntaguca mu ijambo umwami azababwira abari iburyo bwe ati
nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha muragwe ubwami bwatunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi kuko nari nshonje mukamfungurira nari mfite inyota mu mpico kunywa nari umushyitsi murancumbikira nari nambaye ubusa muranyambika nari ndwaye muransura nari mu nzu y'imbohe muza kundeba abakiranutsi bazamubaza bati mwami twakubonye ryari ushonje turagufungurira cyangwa ufite inyota tuguha icyo kunywa kandi twakubonye ryari uri umushyitsi turagucumbikira cyangwa wambaye ubusa turakwambika kandi twakubonye ryari urwaye cyangwa uri mu nzu y'imbohe tuza kugusura umwami azabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ubwo mwabikoreye umwe muri bene data ababoroheje bari hanyuma y'abandi ari nge mwabikoreye azabwira n'abari bumusa ati nimuva aho ndi mwabivumemwe mujye mu muriro w'iteka watunganirijwe umwanzi n'abamarayika be kuko nari nshonje ntimumfungurire nari mfite inyota ntimwampa icyo kunywa nari umushyitsi ntimwancumbikira nari nambaye ubusa ntimwanyambika nari umurwayi no mu nzu y'imbohe ntimwasura nabo bazamusubiza ati mwami twakubonye ryari ushonje cyangwa ufite inyota cyangwa uri umushyitsi cyangwa wambaye ubusa cyangwa urwaye cyangwa uri mu nzu y'imbohe nditwa gukorera azabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ubwo mutabikoreye umwe muri bene data ababoroheje bari inyuma y'abandi nange mutabinkoreye abo bazajya mu ihaniro ry'iteka naho abakiranutsi bazajya mu bugingo buhoraho mwakirije ijambo ry'Imana Davi haleluya amen rero tukirahanga kuzanye challenge ikomeye cyane irakomeye ubu hano hari icyo twakwita aba mission oya reka nkwereke aha okay our mission ubutumwa dufite ubutumwa dufite n'ubuhe ese niki niki imana urumva Yesu mu mirongo yasize mu isi yaravuze ngo mugende mubwirize abantu ubutumwa bwiza mu mahanga yose ubundi iyo niyo misiyo cyane y'abakristo niyo misiyo y'abakozi b'imana ariko none tugeze muri kino gice cya 25 ni ikintu cyo kwitondera cyane David kuko turi mu bice bihera by'ubutumwa bwiza urumva namwe mu magambo Yesu yavuze nyuma akabeshyira muri future ngo hazaba yego ntabwo yavuga ngo hari noneho urumva ntabwo hano ntabwo yigeze avuga ngo Yesu azafata abaririmbyi ntabwo yigeze avuga ngo Yesu azafata suko ari bibi azafata abapastor ntabwo azavuga ngo mwabwirije ubutumwa ahubwo we yaravuze ngo ni ibintu bine tugomba gukora first of all umuntu ushonje urumva iyo ushonje ubona babaye umuntu ushonje yego ikindi umuntu ufunze ikindi umuntu urwaye ikindi umuntu wambaye ubusa ibintu bine none reka nkubwire rero challenge nagize ni ingiye none reka dukoresha uburyo buri soft urumva wabunorohera wenda abantu gukurikirana neza kuko dushaka kujya mu bantu tukabatse mwaduhereje pe byaducanze kwagize gute none se urabona iyo ugiye mu makaritsiye nabonye muri Kigali master plan iyo biriho ushobora kujya kuri Google map Google location ukavuga uti bwiza tv na bwiza.com bakwera ngo ugaklika Google ikabikwereka cyose cyambere ukabona izina ry'umuhanda ukabona imodoka zose nyinshi zya ma plate number cyangwa se plaque ibintu nk'ibyo hano ko ndebe rero nkabona icyo jambo maze kudusomera mu mujyo w'ikiganiro turimo gospel talk bisa nkaho Yesu yavuze ati rero nubwo mwamujyana muri nashidikanya reka mbereke namba peut-être mbereke nimero yanjye yego mbereke location yanjye burya mwebwe kumbe kintu urahano mwasanga hanga yego Yesu rero ndabona ameze nk'uwigaruriye ibigo bine nk'uko bivuza ruguru ndi kubona Yesu Kristo asa n'uwigaruriye CHUK nkabona Yesu yigaruriye mageragere n'ahandi nkabona Yesu yigaruriye abantu bo ku mihanda mbega Yesu hariya hateye amatako bambaye ubusa abwira abantu ati rero mwabantu mwe turabizi ngo bavuze mu kanya katari bibi abantu notabe n'abantu babyumve neza ntabwo tuvuga ko abedifice ahantu abantu basengerwa hakorerwa imirimo sico kiganiro turi uyu munsi ndushaka tuzakora ikiganiro kivuga ku ubutagatifu bwaho n'icyubahiro hakwiye isengero zikwiye ariko today is not the topic nagira topic twahisemo twahisemo kuvuga ngo noneho nubwo twabanje kujya muri introduction y'ikiganiro mu buryo busange none turashaka kuvuga ngo dutsindagire duce umurongo hano bavuga ngo aho Yesu abarizwa adresse y'Imana hari abantu bajya bavuga ngo kamera y'Imana ngira ngo uri bumfashe mu biganiro byacu turabizi muri mentality yacu na filozofi tugenderaho harimo no kumwenyura noneho rero nshuti yanjye mahoro nanjye mukurikiye bwiza tv uyu munsi noneho mahoro araje arabwira ati do you know what hari ikintu mutari muzi Yesu atuye magerageze
buriya yahoza natuye na Disney Fusa Atlantic cyane ariko ngo bagiye kuzahashyira kiriziya kiriziya bivuga ko padiri we nyine amaze kumenya ko ati none rero imirongo migari kandi noneho urabona bimaze imyaka byanditswe ibi bintu ati imirongo migari burya nubwo wenda mwagira indi myinshi mugenderaho wenda code ntano code of conduct cyangwa se amategeko agiriza agenderaho afite uko abigenga abigenga bana yahuza naye ibihugu n'iki byo ntacyo bitwaye n'imico atari ko kuno murongo tubaze gusoma kandi niturira mu magereza turira mu bitaro niturira mu bitaro nibera mu bantu bashonje bako mihanda rwose ntimunza nahandi mwagira amazahabu mwagira mute na Salomo yubatse kanisa Yerusalemu arabigororerwa cyangwa na Dawidi n'iki byose aho nta kibazo gihari cyo tuvuga uyu munsi atari ko mukajya kunshakira ahandi noneho reka dufate nk'umuntu ugiye muri korale kuririmba kuko nabayeho no muririmba urumva ndagiye we nde mu mutwe harimo indirimbo ndiburirimbe nciye ku muntu wambaye ubusa nyamara imyenda muri garderobe kera muri Kigali hari abantu bajya bacumuga ni tukira abana twakuriye hano muri uyu mugi noneho ngo hari abadamu bakunda gukina urwenya ngo niko madam ngo niko abakozi bo mu rugo nyina ese uyu munsi urateka iki uzi iyo uru munsi urateka iki kintu yabaga ikikurikiye nako byabaga rukura ku ibyo muri stock kwabaga rukwibaza aho gukiri buteye kuri uyu munsi which is not bad kabantu ushobora gutegura ifunguro bare buryo ariko uyu munsi umuntu akaba araho ngaho kuri bije ye imugora nubwo biri mu burenganzira bwe yimitagura ni imiti yo kugabanya ibiro ni imiti yo ya peti irahari appetite stimulant irahari myinshi cyane iranahenda urumva ariko numurokore numukristo numupasiteri numushehe wari wese uyu munsi nta cy'amadini turimo turavuga muri rusange ariko muri bije ye muri turagice y'ikuntu abayeho urumva za location za Yesu hazirimo ntabwo zirimo mu buryo buri direct ni nayo mpamvu buri iyo bavuze kwiriza ubusa niki wenda ni topic yindi tuzakora eh nta kibazo ariko kwiriza ubusa ubundi bafataga bya bindi wari buryo okay ukabishyira bakene wokirwa imbere y'Imana usenga ubwira Imana ariko bimwe wari buryo wabihaye abakene iki kintu cy'abakene cyangwa abantu babaye ni ikintu cyo kwitondera kuko Yesu yagiye gitindaho cyane urabona ko kiri mu magambo ye ya nyuma yavuze abantu bakwiye kubyibaza ntabwo Yesu azahagarara ntabwo yigeze avuga ngo azahagarara abaze ngo abantu baririmbye avuze ngo ababwirije ubutumwe nabyo ni byiza nongere mbisubiremo ariko azakubaza ngo nari mu nzu y'imbohe David reka nkubwire ahantu tuwagende neza tukwiye kuyitondera uzi impamvu turi buhitondere ugiye no kumbwira ikintu nise mushimwe ijambo turafata hari ibintu muri eglise katolika batwigishaga muri katigisimu bitaga ngo abapersona ngo batatu ngo mana mwana mana gutyo gutyo reka uyu munsi dufata abapersona babiri sibyo noneho nubwo twitari muri mise en scène ngo tube muri theatre turimo gukina ariko tubiganire muri ubu buryo hari habayeho wenda table iriho umucamanza cyangwa umuntu utanga benediction cyangwa utanga igihembo recompense runaka hari umupersona wa mbere buryo hari umupersona wa kabiri bumoso aho yabariho hose urumva abantu baragiye wenda ntibazi kiri mu gaseke cyangwa interview iri bukorwe uko biri bugende cyangwa identification yuko yubatse ariko wumvise umuntu aragurutse ati bo wowe uri buryo hano ndashaka gutanga ijuru yego ugomba kuba wujuje ibindi muri criteri ABCD urumva jewe nzanye muri CV yanjye naririmbye muri korali Shalom niyo nabaye mu gihe kinini jewe urumva mba muri rabagirana ibyumba naririmbye mu byo ngibyo Israel matutina zikanombe n'ahandi hose nagiye ndirimba noneho rero mahoro ariko ryaje abona ukomeze kuryibuka undaraje atari ko waruze nibindi jewe rero nasuraga abantu nsura abantu muri Faisal urumva nsura abantu muri CHIK kandi garderobe yanjye igiye kuzura imyenda cyangwa ngiye gushopinga imyenda n'abashopinga imyenda icyarimwe ngerageza no kuzigama Mariana njambona gakwembe gasaho nk'agashaje kandi tso ngo amakangura yaze ndetse amagambo nyine urumva ariho za bamubuto bamubuto noneho ejo bundi njambona nyine nk'ayo muri Tanzania arimo kuzati hayati we tuma kufuri urumva igutyo na gutyo donc jewe nzanye CV yo muri eglise nzanye CV ibitabo byawo nabwirije ubutumwa wowe uzanye civo iri simple jewe nsura abarwayi kandi njya ngerageza gusangira guhatanga umunyu ngatanga n'imyambaro ku bantu singombwa ishaje niyo bari mishyashya none rero sasa bamukoresha ariwe boss Yesu ariko ibintu birimo nakarengane hari ibintu Yesu nawe avuga ikibazo abantu ntabwo basoma bibiliya wowe wayidusomeye ngaho tubwire ukuntu umuntu reka tureke n'ahangaha twasomye oya ntabwo tuhareka naho ndahaze ariko reka mbaze nkubwire
hari abantu babiri bagiye gusenga umwe ngo yari umukiri ageze aravuga ati mana uranzi uranzi uburyo nkomeye uzi ibyo nkora ati kandi mana urabizi ko ntanga kimwe mu 10 n'amaturo aravuga ati kandi uranabizi yuko ngerageza gufasha abakene ariko ngo undi aza ababaye cyane ari umukene aravuga ngo data urabizi ko ndi umunyabyaha ndakwiye no guhinguka imbere yawe uzi isengesho ryemewe hemewe isengesho rya wa mukene kandi bavuze ko mukanya ubwami bw'ijuru buzuba n'abantu bafite batarabakene ubwami bw'ijuru impamvu nabivuze umuntu yajya gusura abarwayi ari umukene oya umva impamvu bikubwira navuze ngo ubu biragoye no kujya mu ijuru kenye burya biragoye kiri kuri umukene mu mutima kuko wa mugari ibyo byose birasaba kuba ufite capacity yo kubikora nubundi yego ariko capacity nanda guceye mu ijambo capacity ingana gute erega buri wese afite capacity muri class arimo erega reka nkubwire Yesu yaravuze ngo kunkora ntibiruhishe n'umutwaro wanjye nturemereye kuko urumva no kujya muri gereza gusura umurwayi urumva gusura umurwayi ntago Yesu yakubwiye quantité y'ibyo uzajyana kabone niba ubundi imana ikwakira ukuje ikanakwakira ubundi na wa mukene wavuze mukanya abantu batabyumva nabi yabaga avuze ukwari yabaga ukwari ariko imana ikamukundira umutima yazanye kwaje ukwari kuko reka nkubwire David njye umuntu yigeze kunsura azanira umuneke umwe nitunda uri wari he muri gereza uzadona none yagwa muri gereza anzanira umuneke umwe ariko yanze kumva mu mutwe kubera iki umuntu afashe umuneke afashe nitunda aje kukurambira ngo ibi nibyo nari mfite uburuvu umuntu umugisha umusabira ikintu cy'ubugwaneza ni ikintu cy'ubugwaneza ariko bushingiye ku cy'umuntu afite bushingiye ku cy'umuntu afite ukuhagaze utari ukwirarira wagiye ubona abantu bakora ubukwe tuzabigana muri gospel talk tuzabona kuko bwo mu warokore n'abantu rusange aho umuntu yihandaza ku bintu adafite akazana guseba nibi tuzabigaruka singire gute ariko cyangwa umuntu akajya gutu cyangwa mu makorali twagiye tubamo umuntu akaza uziko habamo n'ubwibone kwa yagiye gutanga ibikoresho kandi naje nambaye ikote neza narigoroye noneho hakenewe ingoma hakenewe ikindi kiniki kugeza umuntu agera akabati nzatanga miliyoni 6 aziko ari no mu ideni kugira ngo abantu bamushime kuri kamera David nge narabikubwira atanga icyo adafite nge sinjya mbwiriza ibintu iyi bintu nta ndashoboye kubikora sinjya mbivugaho icyo niyo principe yanjye niyo principe nge nayoboye korali abahetsi narababwiraga ngo reka dushyire sosiyali imbere niba dukoze amasengesho y'iminsi itatu twara yarangizaga tugahita duteranye tugateka tukarya ndetse tukareba ngo ninde muntu muri mwe birukanye mu nzu tugateranya kugira ngo tumwishyurire inzu ariko shaka ibaze nko gusengana n'umuntu mwebwe wenda urifite koko umuntu ndabizi strike cyo muri ADP ntago ari kuba president wa korali nka korali y'abahetsi ni ya kangahe remera ni ya kabiri utifite iyo component zabo nta n'icyo binatwaye urumva mukiriza n'umuntu agataha gasonza uya yewe nicyo nyine wewe vitaga cyo nako kuri kamera za Bwiza TV uvuge mbeshye kuko urumva bari imbyo barenga 100 nabangahe baranyumva narababwiraga ngo tugiye guteranya dusangire kandi wewe vitaga hanyuma tunareba umuntu ufite ikibazo gikomeye kuko ibibazo byo ntibyabira ntimwabimara ntitwabimara ariko nibura hari muri social umuntu ava gusenga nagera mu rugo asange bamusoye mu nzu nyine bayitaye hanze cyangwa usanga arimo kuvuga ati ya mana iratubeshya niki mbega muri bacyurumva arimo confusion mu mirewo uzi ikintu bitwereka amatoro n'amadini nubundi tugashyiraho tuganaho ngaho witwa sosiyali oya zirahasanzwe simbizi zirahasanzwe kuko hari igirizi imwe ntaza kwivuga amazina ikazangira no mu manza yari ifite ibigega n'amakontineri yuzuye ibyo kurya nyuma yuko jenoside yakorewe abatutsi ihagarara 1936 byabaga mu gishanga cyari igikondo ariko intambara byaberagamo urumva byeguje bamwe ayo makontineri ibyo byo kurya iyo sosiyali ahantu yari iri ndahabona hano gikondo urumva byagaragaga miseso ibinyamakuru ibantu barimo kubicagaguranamo barimo babiryaganamo iyo sosiyali je rero ari no tugiye gushimangira muri kiganiro ikunza kugira ngo isange ya mfungwa isange wa mukene utambaye hari n'imyambaro yazaga mu mabaro iturutse mu mahanga nashaka kuvuga amazina kuko mpavuze abantu bahita batangira kubikeka urumva ya myambaro ikabanza mu myenda y'abana b'abapasiteri abantu bakabaha iki abantu bakabaha ibintu mbega bitameze neza by'ibisize uko namyita imyenda itameze neza yubishwe kwambagara ariko imyiza abana baba batangiye kwitoranya ubwo buzima se wenda reka turebe twari kuri iyo ngingo dufasha kumenya aho Yesu nyakuri kuko ntabwo mvuze ko Yesu utari nyakuri aherereye yahaturangiye yatanze ministeri reka tuzite enye iya mbere y'amagereza na kasho abantu mu magereza ni mu bagereho ya kabiri mumenye abantu bashonje
Iyo ni ministeri ya kabiri. Iyo ni government ya Yesu. Mumenye abantu bambaye ubusa. Ya kane mumenye abantu barwaye bari mu bitaro. Reka tugaruke. Iki kintu ni kintu abantu dukwiye kwitondera. Twebweho iwacu twakiremera turabifite dufite korali yitwa Besaleli Imana ibahe umugisha bamaze imyaka irenga 10 bakora ikikorwa cyo kugimura abarwayi muri CHK. Voilà. Yego. Mu byukuri babirimo neza muri iyo ministeri. Babirimo neza pe. Babirimo neza na ba representant rwose benshi bagendeye bagiye bajyana nabo ku munsi y'abarwayi ibintu nk'ibyo ngiye. Baramenye ibanga. Yego. Ariko wajye kubireba ukabana nabwo ntibifite imbaraga zakagombye kugira. Kuko bura David uyu munsi barije bakimara reka turebe uyu munsi turi kwibuka ku nshuro ya 27 genocide yakorewe abatutsi ariko ntabwo ushobora kubona hari amatangazo mu matoro n'amadini cyangwa se nabandi bantu bagira neza ngo bivuga bati dufite abantu bagizwe n'ingaruka za genocide bababaye bakenye dukwiye ngo turajya ku myambaro bakora uzasanga mbo wende hari amakorara amwe namwe nk'iwacu twegwa bikora ugasanga bubakiye nk'umuntu bakavuga bati tujye kubakira umuntu kandi ibyo ni byiza rwose ni byiza pe ariko mu buryo byagombye ku kurwa mu buryo buri rentable ku buryo tumenya ngo mu gihe cyo guhera mu kwezi ku itariki 6 ku itariki 7 z'ukwa 4 kugera ubwo iminsi 100 habari gukorwa ibikorwa by'urukundo mu matorero n'amadini wabyumvishe mu bikorwa by'urukundo niwe ndabyaba muri iyo minsi 100 akaba ari bidasanzwe yego kuko n'ubundi yeza abwira aba bantu bazabamugeza imbere ntaho yashyizemo company zivuga ngo wabikoze buri munsi yego wenda ahubwo umutima warawugiraga ukagira gutyo kabikora itorero amatorero bagombye kuba habari igihe bavuga bati turafata erega ntibigoye waruzi ugiye ukagura imodoka yuziye avoka imodoka yavoka sananga ukazijyana kuri gereza bose bagatara uribaza umugororwa ushobora kuba maze akatu imyaka runaka utaze kuntu avoka imeze bishatse kuvuga ngo abantu bo mu majyepfo par example igizwe amajyepfo abavoka nyinshi bashobora kugaburira amagereza avoka bakishima kandi bakakoreye n'Imana reka tujye mu bagore ababyeyi n'abategarugori ababyeyi bafunze n'abakobwa abo hanze abo basize isuku bazikura abo basize hanze kuvuga ngo bafite n'ubwo bushobozi barimo banazicuruza wenda ariko kandi cyakabiri tugarukaho baririmba babwiriza ariko bakora nibyo byo iyo mirongo ntibayibemo reka tubare leta yo irabikora ariko nayo ibikeneye kunganira ariko leta na societe civile birakora kubera ko n'amadini yose bararya turabizi abantu bararya nta muntu wavuga ngo bamirukanye mu bitaro ngo wenda yaburaye cyangwa se muri gereza ngo yabuze icyarya ararya ibyibanze akabibona ariko abantu baradukeneye David abantu baradukeneye reka tujye mu murongo w'ijambo leta ntiyatanga voka ntabwo yatanga imineke yaguha ibyo kurya abantu rero dukwiye kumenya ngo ni iki Yesu yavuze ni igiki yavuze ni iki yafokasinzeho ese ni kangahe ese ndavuge ngo biragoye ntabwo bigoye uyu munsi ko niba umuntu afite korali y'abantu 100 ababwira ngo burose za n'imyenda 2 ibintu byinshi bisaba bifunge ngere cyo gushaka abantu byinshi bisaba ni mindset gusa kuko urumva none se kuba wenda hari ayo mabaro nakubwiye yagaze aho ngaho zagikondo nayo hose urumva bivuze ko twebwe uyu munsi uzi ko hari ibintu bitaba mu Rwanda njyamara kuri Radio France Internationale nigeze no kuri RFI nigeze na kuri France 24 nigeze kuri operation buri abantu bi Paris babaje bagira umunsi umwe wo gutera ipasi imyenda bafite iri mu garderobe bakagira ahantu bagenda bakayihuriza bafite n'amashyirahamwe abikora urumva yahabwa abafaransa yahabwa abanyafurika vurema nta mutima mubi babikorana mu mutima mwiza cyangwa ntacha guhituruka nta nusha kwitware gutyo ariko nshatse kukwereka nuko mu mitima y'abantu bafite icyo kwanga umwe nyine bari muri ya ministeri yo kwambara ubusa yego urumva ni ministeri turimo uko wazivuze gutya na igirize rero bujya kuko twabivugaga nubwo ari muri korali ndani hari umuntu ushobora kuba abona ni fomu y'umugoye sibyo ariko wenda ni bavuze ati mugura amakoti twese tugiye gukora clip ugasanga hari umuntu ugiye kuguza kuri sako atanatekerejweho yuko ashobora kubona n'ubwo bushobozi bimugoye tugaruka mu buryo buri rusange bwa igirize rusange n'igihugu cyose muri rusange ukareba ugasanga igirize igiye gukora gushingwa RGB ugiye kuryandikisha RGB nayo turakomeza dukomene ingasire muri za condition basaba ama igirize barasaba ufite sound proof ufite kineki RGB nabo kandi bashinzwe amadini ushinzwe igisata cy'amadini yago nawe abazi ibi byose akwikuvuga ariko noneho social activities mu byo uzakora urumva nazo zitwereka pana kubwira abantu ngo Yesu kandi umwuka barazerekana zisoberekana se amatoro n'amadini bagiye kugira berekana uburyo bazashinga amashuri ibyo by'amashuri ariko birashaje bakerekana uburyo bazashinga ibitaro bakerekana uburyo ntabwo batabyerekana kuko idini nubwo rije rize gukiza imitima ariko rwo bakwerekana n'uburyo rizafatanya na leta kuzamura imibereho myiza y'abaturage barabikora se ariko muri icyo nicyo navugaga niho turi n'ubundi bakwiye niba biri no mu nyandiko bijye mu bikorwa amatoro n'amadini
ubundi hagombye kubamo abayobozi bashinzwe les affaires sociales. Oya nibindi ni ufite representant legal ikagira representant tuvuge wenda ufite representant legal uri furu ushinzwe kuvuganira itoro uri overall akaba nundi umwungirije wenda ushinzwe ikintu burya hagombye kuba umwungirije ahubwo ushinzwe imibereho myiza erega government iyo igi nabikora ubona ko umuntu umwungirije nka ya par exemple haba social affairs vice mayor ushinzwe imibereho myiza abaturage urumva nta kibazo urabona ikibazo isifite muri no minsi hakunze kuba uburyo bw'umurongo mugari w'amategeko yanditse ariko icyo dushaka ni kuyashyira mu bikorwa urumva implementation y'ibyanditswe nuwo social media nuwo social affairs naza ariko aze ashyira ibintu mu bikorwa bitangirwe bije ryaturo cyagiseke cy'ubukene na social na affairs sociales cyo kujya ku ruhande ngo murabana rero tumaze gutanga iki 10 tumaze gutanga iki n'ikingo ah okay muzana gaturi ukabona kaje nyuma kandi kagombye kuza imbere ahubwo urumva bigaragara ko ahubwo abantu baba babishyize muri diveri kandi rezo ministeri zagombye kutuyobora nicyo Yesu yavuze kandi uyu munsi ngekereza ko amabwiriza yo kujya mu ijoro atahindutse aramutse rero atarahindutse yazajyamo bake kuko ibi bintu uko ari bine ntabwo bikorwa mu buryo byakagombye gukorwamo ntabwo uzabona ku muhanda hari umuntu wagiye kwandurura abana ntabwo uzabona hari amatora n'amadini cyangwa ibigo runaka bavuze bati hari abana bari ku muhanda tujye kubakurayo oya babihariye memeri y'umujyi wa Kigali kandi kariko kazi kwabo urumva polisi nayo ije gufata bariya abana ntabwo bajyana ngo doki ibatwara aho bagomba kurya bagomba kugera gute ariko twebwe nk'abakristo iyo ministeri turamutse tuyikujije nta nubwo polisi yagira akazi kenshi kuko abo bana twabagabana nigeze mbwira abantu nigira ngo ni mu cyumweru wa muri 2024 cyangwa 2025 ari ikiganiro nari ifite ndavuga ngo ariko mutekereza ko iyo buri mu Kristo afata umuntu akamuhisha ubwo nta bibazo twari bugira mu gihe twari kugira mu gihe ukurikije uko imibare ibitwereka ngo pourcentage y'abakristo mu Rwanda ngo 80 na bangahe iyo tuza buri mu Kristo yaza gufata yahisha umuntu umwe nta bibazo bya jenoside byari kuvuka kandi byari bushoboke uruvu umuryango umwe gufasha umuntu umwe birashoboka ubwo nabo bavuga ngo byari bikomeye okay byari bikomeye koko twese turabizi ariko duno gukora ibikomeye birene hari n'abandi Imana yakoresheje ibintu bikomeye hanyuma abo bantu babasha kugira aho bakiza cyangwa se wenda ukabitabukana mu gemurira aho ari niba ari no mu cyo donc ntufata ibintu byo gusenga nk'icyuka gusa bidafite ikindi kintu bigusaba ari nacyo kintu turimo kuvuga aka kanya n'ubu buri mu Kristo umwe nk'uko twabivuga mu kanya natanzugiro rw'abantu bipari abaparizien ukuntu babaho sometimes uvuze uti wenda buri mu Kristo umwe yambike umukristo utambaye it's very easy urumva kandi kiri feasible kirashoboka ukavuga uti wenda buri atangwa ituro rihoraho rigenewe ifungwa n'abagororwa none si bivuze ngo unajyeyo si bivuze none se mu makora ntujye ubona abantu babatera nkunga ntibahabwa umugisha bakora ari kubera ko bagira ikintu bakora cya covid yarasitiya nushaka n'ubu tugaruke kuri covid ubundi twajyaga tugira gutya nkorera hari mu gakinji ukabona umuntu aratetse azi ibyo kurya mu modoka twari dufite abantu bari ku mihanda babuze icyo gukora kubera ko urumva abantu bari muruguma mu rugo ariko hari abadafite aho bajya erega n'ubu ngubu hari n'abantu batarakomorerwa ariko mujye mumenya ko abantu bakoraga mu mabare nayo bose bataragira yamara guteka akazi n'ibyo kurya kandi buriya covid y'umwaka ushize abantu bari bafite impuhwe burya guma mu rugo y'umwaka ushize abantu bari bafite impuhwe umuntu akaguhamagara akakubaza uba iyi guma mu rugo yo nta muntu akubajije umuntu wese yaririmbye iyi turimo ariko siko tubyakagombye kumera ni ukuvuga ngo dukwiye kumenya ngo hari abantu bababaye kuko icyo ni ikimana ishaka iyo minisiteri ikaba ifite staff yuzuye donc turimo kureba ko ziri poste izi ni poste vaka zimeze nk'iziri muri chomage kandi zifite akazi ndabyite nabikubwiye Yesu yaravuze ngo kunkora ntibiruhishe n'umutwaro wanjye nturemere birahagije kubwira abakristo ngo ku cyumweru gitaha yego abagabo mwese uzazana umwenda wo hasi n'uwo hejuru utacyamba umwe uzazana umushya biramureba uzagura biramureba abagabo bose bo mu itora niba mufite abagabo 1,500 urumva ni imyenda 1,500 iyo hasi no hejuru iyo ngiyo birahagije kuvuga ngo urebehereza muri gereza hanyuma abantu bambare birahagije kuvuga ngo ku cyumweru gitaha ibikoresho by'isuku by'abadamu buri wese azana igikoresho cy'isuku mu byo mukenera akizanye hano tukambika gereza Nyarugenge tukambika gereza ya Gicumbi n'urugero turi kuri ministeri zacu amatorero amatora ari hano hose n'urugero Kigali namenye Nyarugenge nibyo navuze nyina sibyo amatorero ari mu ntara y'Iburasirazuba namenye ko ngoma ari yo gereza
anamenye ko ibigesera hari ibitabo bamenye ko se hashika twafite ibitabo siko bimeze noneho icyo dukwiye gukora ikibura ni iki habura orientation habura wa muntu ubishinzwe ariko noneho reka tujye muri bibiliya kuki Yesu yavuze aya magambo kubera iki Yesu ategeza avuga ngo afata abari ababwiriza gutumwa mwenzi kuki atavuze ngo yafashe abarevera kuki atafashe abayobozi b'amadini ngo bashyire ku ruhande kuki atafashe abaririmbyi ngo yaravuze ngo azabwira bari iburyo bwe urufa David nimuze mwicare mu munezero waso kuko nari ndwanye mungeraho nari nambaye ubusa murenyambika ariko ndabona ari kibazo mfite hano dushobora kuba twatangira ikiganiro kuri Z kandi hari ABCD FG twasimbutse uti kubera iki koko urabona ubutaho uzanyibutse n'abadufasha mu kwandika n'ibituba tuvuga byose badufashemo twibuke kubera iki urabona uri usanzwe uri umushoferi ndeka mbivuge kuki umushoferi utwara imodoka yakwirengagiza ibyapa kuki umushoferi kuki umuntu utazi wenda umujyi agiyemo yakwirengagiza Google Kitchen kandi kuki abantu bire kuki abantu ni tuzakore ikiganiro kivuga ngo kuki abantu birengagiza ibyapa biriho biri ngombwa biri essential noneho twese ufikira ngiye sege nkora ntabwo nge ndindira ngo bambire ngo hari irahari none abantu bashaka babwirane bagenda ngewe iyo ntwaye imodoka ndagenda nkareba ngo ngeze muri 40 ngahita manuka nkajya muri 30 ndagenda nkava muri 30 nkajya muri 50 byamaze kunjya mu mutwe kandi byatumye ngabanya amande polisi apa nibyo gohoromeze kugira ngo oya ntabwo ngi bikeneye ibyo nawe ugenda ubikora ngo uyu ngiye niwe nabimbaje si ntacyo ngo subire nta muntu bafatira kamera ngo igufotore ufite amategeko y'umuhanda warayize amategeko y'umuhanda narayize ibyapa birari mu Rwanda niyo ntari mu Rwanda ntari imodoka none se niba ntari imodoka ntari mu Rwanda ubushize urugendo mperuka n'imodoka nagiye Dar es Salaam mvi Kigali ntwaye ndagenda nayo baze Dar es Salaam imodoka zaba zihari ibyapa iyo ni Kampala nkoresha ibyapa none se iyo niba ari muri Kenya ni ibyapa kuki wacu dukunda gukoresha ibyapa leta yashyizeho kugira ngo wirinde y'amakosa kuko polisi ntazatereka ahantu hari icyapa cya 40 wowe ngo uze uvuge ngo uraza kwanyura n'umuvuduko ese burya ihashyira kamera ariko yaba inagendeye ku byapa bihari igendera ku byapa ntabwo ari kuza ngo batereke ibyapa gusa ni ukuvuga ngo dufite imivuduko hari 40 hari 60 hari 80 bo rero icyo bakora polisi iraza ikavuga ngo aha ni muri 80 bakashyira kamera bakashyira kamera muri 140 bagashyiraho inani na rimwe warengeje inani na rimwe bakavuga bati hano hafite 40 bakashyira icyapa woka shimwe 45 exactly pakamirira gufata kandi nta wugi impaka mu bose ubona ko umuga nkoranyambaga noneho rero nta wugi wagi impaka gutese ntabwo polisi turenganya ibyiba yakoze ni ibyo twize twiga amategeko y'umuhanda tugaruke mu ijuru rero kuri polisi y'Imana wowe tujye kuri traffic y'Imana ari amategeko Yesu yashyizeho ashyiraho na government igizwe na ministere nye kugira ngo bigende gutyo kugira ngo tugire aho tugera kugira ngo abantu bazagere mu ijuru bagomba gukora first of all cabinet y'Imana rero iduha ministere nye nari ndwaye ni kangahe uyu ni ministeri ikomeye ni kangahe wasuyu nituvuga nacyo nituvuga natwe tugire gutya natwe tukuvuga kintu kiki oya tugatuma ikiganiro nako twivugaho oya nago byemewe ni kangahe umuntu wese ugiye kumbaza nanjye ugiye sehashika ni kangahe umuntu azakubwira ngo nabonye umwana ku muhanda ndamutora uzasanga abagore benshi mu ngo niyo ufashe nk'abana batarabawe utanagiye hanze bamwe na bamwe nyine bamwe na bamwe utoraguye wenda ukabajyana kandi basenga n'umugiza ubabageza mu gukora ikanga ugasangana nyamwe n'umugore cyangwa n'abandi bantu ariko ijuru rivuga iki no kwihangana cyangwa ukambara igitenge isuperi nziza ukajya kuririmba ukajya kugiye kwana ijuru rivuga iki ubwo tuvuga ngo abo ngabo ni mu bafata n'ubundi maho ikiganiro kizakomeza urumva ubwo tugena ministeri ku yindi iyi ministeri surayirangije ministeri ya warugeze ministeri barwanyi nange tuyihere tugende ku ministeri ku yindi ministeri barwanyi muri no government ya Yesu Yesu yafuze n'ibintu bibiri gusura no kumugaburira abantu icyo dukwiye kumenya mu matorero cyangwa se mu bantu basenga n'abafite ubunyarwanda kuko umunyarwanda mu kugenda ngaciro nziza gucumbikira gucumbika ubu hari ikintu abantu bavugana gusasanga abakristo abakristo sibo bana beza hari abandi bantu bafite imico myiza batajya banasenga turi buhagerere gaho ngaho naho turi bugere ku bantu biyangaje muri ministeri ya Yesu urumva ariko wenda mu buryo batanyuze mu matangazo yanditse bamenye ko hari job nka wa mugabo wakoze umuhanda ku kibuye bagasanga arimo gukora umuhanda
kandi ministeri y'ibikorwa remezo itamuhaye akazi ariko ubu ni intwari yarabihembewe yicaye iruhande rwa perezida wa Repubulika noneho rero nkavuga ngo dukwiye kumenya ngo mu bintu Yesu yavuze harimo CHK harimo kumuhima ni urugero ndetse ntitwabuye kuba tugira abantu ngo babafungiye na poste de sante barahari n'abandi wa mugani koko ibitaro byagize umuzigo w'abantu 20 babuze ubwishyu muri mujyi utuye na miliyoni 2 ntabwo bibaho n'abasenga miliyoni na dushaka kujya mu ijuru niba dushaka kujya mu ijuru tukwiye gukora iki tujye kubahiriza amabwiriza kuko amabwiriza y'ijuru arahari ibyapa umuntu anyura hajya mu ijuru birahari Matayo 25 twabibonye ibyapa ubuntu ari kuvuga ngo iki ngo jewe ngo rebe nibi nibi oya mbega nawe niba tuvuga uvuga uti ndi umugabo ngeze imbere ya Yesu arimo kuvuga ibi erega Yesu yarabazaga nari ndwaye no giye nagiye sehashika nushaka uzabyandika muri agenda uvuga uti Yesu rero ntaza kuvuza ahari kaza abona bibona nyine abantu kubera ko ari bisuzuguritse mu maso y'abantu yego ababikoze bose ngo bazagira bate ngo bazavuga ngo databuja twagusuye rya databuja kwakwambitse rya bamwaza babita ihene abandi babita intama ariko abandi intama zisaba ziri buryo bwe noneho ngo bamubwira ngo twari hariya ngo harimo n'ihene intama ngo bamubwire ngo iyo mwabikorera gumwe muri nukuntu ihene ziryohasha wenda kubona ukunda burushete ariko ni iki byose sibyo turimo rero ihene n'intama ni ibintu bitandukanye ntavuga inka n'ingurube ntabwo urumva abantu barya ingurube bakubwira ngo ingurube iraryoha ariko nabo bavuga inka n'ingurube ariko itanga amata haryoheye ihene noneho rero ngo azababwira ngo karagaciyemo azababwira ngo igihe mwabikoreye umwe muri bene data yabise n'ibivume igihe wagiye sehashi igihe wagiye kumuhima igihe wagiye bugeze ni igihe wagiye muriraga igihe wagiye ni nge wari kubikoreye abantu rero dukwiye gusobanukirwa aho Yesu ari kuko turi kuyoba tujya aho Yesu atari mbega ubwo ni ukuvuga ngo twamwe bamwe bambabarire kubivuga neza kubivuga gutyo bamwe bemeye muri bare dashowa shawa byose ntacyo bitwaye n'uburenganzira bwa buri wese ni urugero imirimo y'urukundo ntacyo itwaye babashyira ariko wa muntu udafite imyenda y'abana ariko bajyanye umwenda no kwambika umwana wambaye ubusa ariko ngo hari umugabo wabirukanye ku Kimisagara ngo aravuga ati simba abo ni wanjye ntabwo nigeze mbura imyenda y'umwana muze mutazanye ibyo bintu turimo kwerekana ukuntu harashyirwa imbaraga zidakenewe ukamaho ukaba wagenda ukavuga uti kuko binabaho nabyo ukavuga uti wenda reka David tujye gusangira akantu n'urugero tujyana tujye gute ntacyo bitwaye ibyo nega ntakintu turimo kuba cyo gitwaye ariko aho wagiye uca aho wagiye uvuza amahoni amakorosi wagiye ukataho ushobora gusanga agenda wenda nanijuse n'urugero par example wa muntu ntacyo wamumariye bivuze ngo depense n'ubundi abantu tubwira ko batazikora depense zirakorwa ako zikorwa hatariho mu mwanya utaruha voilà nicyo cyose kuvuga uzarebe kwambika uwambaye uci na bradishawa ni byo gufasha nyine ngiye kuvuga n'ugiye gushyingirwa gutyo gushyingirwa ni byiza pe nta nicyo binatwaye ariko buriya Yesu amakondisiyo yo kumukora aragoye n'ibyo byose byo kuvuga byo kugeza hasi yashikana za gereza ye nabyo si ugupfa kugenda si ukugera ngo ujyane kamera njya mbona abantu David aha aho ngaho rero gufasha abakiriya agatwara abanyamakuru b'isi ni bose mbega twese tugaterura kamera Yesu yaravuze mu kiganza cy'iburyo n'igitanga ikibumoso n'ikizamini cyiza gute ikiri ibi byapa nabyo rero harimo sansi nike izi ministeri twabonye harimo sansi nike kuko ntabwo ni ukuvuga ngo niba inzira ijya gufasha aha ngaha kuri gereza irangaha sansi nike yayo iravuga ngo wayinyuramo wagira itegeko riravuga gutya byakabaye byiza utagiye wifotoza inzira zose na kamera z'amoko yose za HD zose wazijya iyo ufashe umufuka w'umuceri n'uwakawunga n'ibishyimbo n'ibigori n'iki n'ibindi ukazana abanyamakuru nka 30 bakagukamera uba utekereza kuri gukora iki mba ntekereza ko ndimo nawe ari impamvu twazikoze ikintu kiganiro mba ntekereza ko ndimo kubwira abandi ngo nubwo ibi mbikoze ntabwo ari ku mafaranga menshi mfite mudafite mbigisha kugira ngo nabo bakore neza bitwaye ikize biramutse ari ibyo ariko Yesu ntacyo biramutse ari ibyo yaravuze ngo ikiganza cy'iburyo n'igikora ikimoso n'ikizamini icyo gikoze cyane cyane ko bishobora no kudatumira amakamera akizana akagutungura kubera ko ari nka surprise kubera ko kuko urabona na wa rega wibuke na wa mugore bari dorukase wa wundi igihe abantu babaga bari mu bibazo wakajya wohera abantu imyambaro eh hari uriya mudamu yongera iminsi yo kose nibuka neza azurwa n'amarira y'abantu
reka tuvuge ko ntacyo bitwaye oya ariko aho ntuze kuharenga uze kumbwira amarira ntabwo mvuze gufasirana n'abantu bacu yagiye yo yagiye kwa duruka sasanga abantu bimo bararira uvuga ati yapfuye niyo watuboheraga bazanye ibyo yagiye akora n'ukubanga imirimo ubundi Pawulo yarangiza aravuga ngo ngwehe umunsi ahirwa bapfapfira mu mwami ngo umwuka na aravuga ngo yee bapfira mu mwami hatiya kuko imirimo yabijyanye nabo ibakurikiye ni ukuvuga ngo ibintu dukora byo bizadukurikira ku munsi wacu wa nyuma Dorukasi noneho Dorukasi we Petero agezeyo yasanze abandi bari kurira bazana na bya bindi yakoze bati dore nari namba yakagapira nta n'ibintu byinshi bamuzaniye bateraga ibintu hejuru gusa nyine yaragenda asenga Dorukasi arazuka amasubiza ari aravuga ati abo yamirimira muzu aravuga ati uyu muntu wa arekada arahumusoye ntacyo bitwaye ko umuntu yagera n'izo kamera kuko wa mugani biraza gutuma nabandi babibona nawe bakomereza nabandi bakomereza banamenye na wa muntu aho ngaho wenda reka ariko tubyige oya ntabwo ntaga ariko sawa wakoze ahubwo twari kuvuga ngo wabikoze ufitiye papasi watumeje kamera ufitiye papasi ntabwo ari kwiyerekana aha rero tugore kuvuga ngo tukore ingingo imwe ministeri mu tuyirangize ministeri y'abarwayi ni ugukora iki ni ukujya se hashika ukamenya abantu baje n'ahandi henshi hatandukanye ubwo ni kuvuga bari mu mujyi wa Kigali ku muhimu bavuye mu ntara badafite ubushobozi bwo kwishyura nuri butaro habibitaro abantu bavino bakajya mu bitaro bya kanseri wowe uri butaro muri gereza y'ibutaro iyi cyangwa iriya abantu bakeneye n'utwenda kuko ari igihe umuntu ava mu bitaro akaba yambaye ubusa bakeneye hari n'abandi batabona amafaranga yo kwishyura yego nubwo leta yashyizeho mituweli dosante ariko hari udufaranga duke twunganira mituweli wenda ukaba wagira ugasanga arabura ibyo bitatu ngo atahe ukayamutangira numva kuri no minisiteri ari nk'aho ngaho hanyuma tukavuga ngo amatora n'amadini n'indi miryango yari wenda sosiyete sivili ntibamenye ko aha hantu naho harakaze na gavumenti ibirebeho iriya minisiteri ishinzwe ibyo byose nayo irebe iriya hituye n'aya matorero cyangwa amatorero yihituye bahiturane bavuge bati koko ni gute ikibazo cy'iyo myambaro by'ukoresho byose wavugaga par exemple wenda amapirizo tuzaho ngaho turebe ikibazo cy'abana bari ku muhanda amayegirize yose Katolika depera divantiste presbyterian islam bahagurukiye rimwe urumva iki kibazo huko cyabe ngutu uri mubyeyi afasha umwana abana benshi harabananiranye bananira iwabo ariko hari n'ababuze uko uziko abana benshi bashobora kuva mu rugo kubera imibereho mibi babayeho uri mubyeyi urugo rwifashije ufasha umwana abana bari mu ntara ni bangahe nta nubwo leta yashyiraho ibigo bibashinzwe kuko nta baba bagihari nta kazi kaba kagihari kabo urumva rero mbona ko dukwiye kumenya neza tukamenya icyo Yesu yavuze kuko ibi bintu nitugera mu ijimari za bitubaza numva rero minisiteri ijyanye n'abantu bari mu burwayi cyangwa se bari mu bitaro bashonje ari icyo ngicyo ari iyo nama twagira abantu yuko bakwiye kumenya ngo aha naho umuntu yakora umurimo w'imana yaha yakora umurimo w'imana amatorero n'amadini bagashyiraho muri focus zabo nabyo bakabishyiramo ariko yasanzwe ariko niba bishyiramo imbaraga uburyo buri toro n'idini rigira umuntu ushinzwe sosiyali erega ariko aha ngaha tusoza ikiganiro nagira ngo tubivuge mu buryo ntekereza uramfasha nawe donc tubikure mu buryo bumeze nk'ari alternative gukora ibyo ntagare alternative biri mandatory it's a mandate yitorero urumva donc niyo yagombye kuba mandate iranditse ntabwo bwiza TV nabiza dutukomo twayicuze ibitabo barabigendana mwikoranabuhanga n'iki byose ndetse ibi bitabo twibutsa abantu yutse ko muri abantu muri igereza ya isilamu ntabwo nshatse kuvuga amadini hari n'ababigerageza ariko murabona bose bose ibi bitabo bose barabigira hose ukoresha bibiri ukoresha korowani biragoye cyane biragoye kubona uvuga butumwa utera ijambo nk'iri ngiri abenshi bari mu maturo tuzatura ngahe cy'icumi n'udatura cy'icumi urarimbutse uragowe hari imirongo batajya basoma iri mu cyacumi ukuntu bibiliya ngira ngo ni mubare we ariko utanze ahazana avuga ngo icyacumi kigomba kuribwaho n'umukozi w'imana uri mu nzu y'imana uwa kabiri zari umuki ni umusuhuke umuntu wasuhutse uzahazane nzarebe kuko icyo gihe nubwo ntari umusuhuke umuntu ahita avuga ati utasaba utabasuhuke mwamenye n'ibindi akaryo kabonetse hariho amagambo menshi y'abantu batajya bakunda gukoresha kubera ko ubusanga batsinda ariko abatsinda nk'iri ngiri nk'uyu murongo ubwo rero Imana yaduhaye agatute urumva turaje tuyavuge tuyabwire abantu tuyabibutse kandi impamvu tuvuga ibi ngibi ntabwo ari ukuvuga ngo wenda na ariko uribaza nko mu itorero aho ni minisiteri twihuta rwose tugeza ku y'abafungwa noneho ari n'umunyetorero
burya abantu bashobora kugusura abantu Kristo mu buryo busanzwe uburyo mwibaniraga ariko ukazasanga nk'ubuyobozi bw'itorero ntibwigeze bumenya ngo cyangwa bw'idini dufite umukristo ufunze cyangwa dufite umunyedini wacu ufunze iby'ibyaha byo burya tujye tubireka ntago twa ntago ari byacu ni by'amategeko ni by'amategeko umuntu yafunzwe ugusanga umuntu ase afunze wenda zira shake samprovisio wowe waratanze nka 20 bitse utarafatwa utarafatwa ushora gusanga umuntu afunzwe azira ko yahaye nyumba 10 cyangwa se yahaye undi muntu ruswa kubaka wowe nawe warubatuka yirutanga yurwuri uga ego uri gutanga yurwuri ibyo rero ngibyaje ibyo ndibit we are not judges ntago turi abacamanza nibi tuvuga ntago turi gucira imanza abantu ndaga mbira abantu abantu mwebwe muravuga mu mararengana ntago murengana kuko amategeko yamaze kubemeza ibyaha nimu mucamanza yicaye akavuga ngo dusanze icyaha kiguhama amategeko yari guhamije nyine byarangiye ibisigaye nuko bizasohoka muri icyo kintu kuko amategeko cyamaze kukikwemeza ese ubundi maho nguce mu ijambo nyemerere ubundi bisaba ko umuntu amenya ingora importance donc kubiza ministeri tumwe kuvuga zikenewe ari ukabanje kunyura muri izo kese donc ugiye menye uko umuntu w'imbohe Yesu yavuze hagatanga urugero akeneye uri hanze kubera ko namaje gufunga oya mbanze ndware se mbanze nambara ubusa menye ko kwambara ubusa ari uko zasoni none se ah please nicyo abantu bisabira se nicyo twisabira nicyo nisabira kugira ngo nzabanze menye ko bibabaza kumbe bibabaza cyane kuko namaje kwambara ubusa maho reka nkubwire iki gihugu turimo cy'u Rwanda turimo kuvugiramo muri aka kanya sibyo ni igihugu kimaze gutera imbere ni igihugu kimaze kwiyubaka ni igihugu gifite amateka yihariye ariko mu mateka dufite mu Rwanda amateka yihariye niba ari twe twarigeze kugira abaturage benshi bahunze mahoro rero nyine twari tugeze ahantu tuvuga tuti usanga hari nk'abakwiye pukuri urumva yego twakomeza doke twavugaga ngo umuntu nubgafunze ibijyanye n'amategeko biramureba ariko twe dukeneye kumukurikirana mu buryo bwo kubaho mu buryo kuko wa muntu akeneye urukundo azakenera kurya azakenera kwambara ari akeneye everything noneho tukibaza ngo ese hari hakwi itororo ryakora iki amatororo n'amadini bakora iki ni ugukomeza gukurikirana ba bantu babo kuko nubwo bagiye mu byo turimo kuvuga harimo sector ebyiri harimo nakoramo ibice bibiri hari cyo twebwe twumva twasaba umuntu personeroma individualoma yego ariko umuntu urenze umwe babiri batatu bahita bahinduka igereza bagitorero ubwo mu kiganiro cyacu twadusa n'abavuga ngo wowe nk'umuntu kugita cyawe bwa buryo bwawe bwihishe bwa buryo bwawe ukuboko ukundi nikubimenye par example yego usabwa iki wowe kugita cyawe tubaye none uko tubaye igereza turasabwa iki wenda da ntituri bwuriye na bisi twihishe ntituribye no kugemura twihishe yego ibyo ntago nta kibazo ikibino kwenda twavuga ngo Bwiza TV muzo muduherekeze mufotora abantu tubagaburira sibyo ariko niba tubahuriye none nkabafotora nta kibazo abikoraye ngo nta kibazo ariko icyo dusabwa niki abantu barage bashyira imbaraga mu byuma by'amakorari which is not bad abantu bagenda bashyira imbaraga wenda n'amavuriro ntago twabihakana ariko se muri dale kontoni mu mavuriro imbere urumva umurwayi icyo dushaka twege ntago ari inyubako turashaka umurwayi arwaye yagirize erega reka nkore n'ubu ari amadrize amagirize afite let me say afite ama hopital ariko contribution ya hopital urumva ku murwayi ushonje ni iyi n'acyo tubirebeho hanyuma noneho nibwo twavuga ngo ntibije muri bije nyinshi cyane ya igirize ihegere twe turimo kwibera amagirize yegere hano twavuze igirize y'ibutaro ukuntu yafasha abantu bajya kwivuza kanseri y'ibutaro tiki yashiriyeho turebe igirize wenda ya mageragere ya bahita muki hari hahoze muri bahita muki butamwa igirize ya butamwa ibanyite nubwo David rero andagira nkugaruri urimo uravuga nk'ari igirize imwe uyu munsi dufite ama igirize arenga 300 aya ama igirize yose uko yumva David nta igirize ndimo kuvuga izina ehe nta yuri kuvuga navuze niba ayo matorero n'amadini dufite mu gihugu urakoze ku buri toro ni dini rifite icyicaro muri Kigali wabyumvise amezi afite icyicaro muri Kigali ntabwo uzabona kereka nk'umuntu umwe nabonye ufite icyicaro i Karongi ariko ubundi abandi benshi bagira icyicaro muri Kigali noneho ni ukuvuga ngo niba wenda butamwa hariyo paruwase za ADEPR hariyo paruwase ya metodiste hariyo paruwase ya katolike hariyo umusigiti hariyo n'abantu b'imana rega basanzwe bakaterana bategera mu madini erega ushobora kubona muri prizo ariko abantu bajya babivuga wabaye uzaduhubwa ubuhamya ushobora kuba wagiriye n'umugisha kuba uriyo ushobora gusurwa kandi witwa umuntu w'imana
ese udasurwa wamutekereza yego hano hano na muntu twagisikiriwa turavuga abantu mu individuwe muri gereza ho habamo ikindi gikorwa habamo igikorwa cyitwa abaskuti cyangwa abantu bakora abushake babarimo none buri wa gatanu urabona ko basura buri wa gatanu nyuma yisura uko bari gusura nibo babahagaze ku muryango bafite indobo dufite abarwayi ni bari sabune bwo kuzana ibyiru ko bafata imuka yitanga doke icyo umutima ukwemeje ushobaye kugera se nta muntu ufite usura wagira ngo gusujugunye mu ndobo ukitahira oya iyo ndobo a ibiri entano ibiri imbere mu gipango ntaga ibiri inyuma ariko buri ugiye nabyo bibaho ushobora kugenda ukajya muri hariya kuri kubyobose bwa gereza ukabwira ngo nkeneye gufasha abantu baba baye kurusha abandi gereza ibibazi bakakubaza batese affaire sociale umva affaire sociale muri gereza iba yubu nico kintu kiba cyubatse ku rwego nanye nabonye rurenze doka ni urwego rukora cyane noneho bagahamagara bakavuga bati bakamukubwira bati ushaka gutanga amafaranga ngahe kiwe ndashaka gutanga miliyoni ebyiri bagahita babara bakakora imibare bakavuga ngo dufite abasaza niho bakunda kwitaho cyane abantu bakuze bageze mu zabukuru bakavuga bati dufite abasaza banawe naba bakaguramo amasukari kubona barabahamagaye hanze kuti hari umuntu wabafashije waje narafasha turabafite benshi abanyarwanda bitanga kuri icyo kintu nubone ni tubivuga gucyo nta byacitse hari soko n'ibituvuga bidakorwa ariko bikorwa kwiherevu bikorwa mu minsi itambutse nigeze kubona ni inkuru zagiye zivugwa zitavuzweho rumwe yumwe mu bayobozi wa gereza wigeze gutabariza abantu bari bari mu gereza ni muri byumba gereza ya Gicumbi ndetse yandikira nayo madini urumva ati mudufashe dufite ikibazo kinini runaka ariko byabaye ibintu bitumvikanaho RCS ifite ndabivuzeho byinshi birumvikana bisa nkaho byajemo confusion ariko tutarajya kuri ibyo ngibyo tutanabitinzeho bigaragara ko there is a need urumva need nyine irahari urumva ariko abantu bayitwayeho gute ushobora kuvuga gutyo uburetse kuki byateye confusion kuba abantu baba bafite ikibazo wenda kikanamenyekana nibi turimo kuvuga erega nidukomeze ikintu dukomeye ngasire ese maho nubwo tuhazabivugaho gutaha neza usanze n'ubundi nabo bakorera bushake babyifuza no kubona ibibare byo kujyaho bigorana ujya urumva ngereka nkubwire mfashe ugiye kuri yogereza reka ngo we nk'urugero nk'ubu ngubu nk'imageragere uyu munsi ntabwo bari kugemura ntabwo bari kugemura kubera COVID-19 ariko uramutse ushatse nko gusura umuntu imageragere nibyo ushaka kukubwira bafite code bafite code ushobora kuvuga uti ngewe ndashaka gufasha hari code ya gereza code se yabamope ngiye kuvuga ngo ushaka kohereza amafaranga kuri gereza ya mageragere na butari ifite iyayo na mpanga ifite iyayo ayo ni amakuru mashya rero gereza ya mageragere ifite 3111 3000 iyo ni code 3111 3000 ukavuga uti mfasha warangiza hepfo hari nimero ya telefone 0 7 8 0 11 98 63 63 0 7 8 0 11 98 63 63 dufite abantu tugemurira none iyo umaze kohereza amafaranga kuri iyo kode ushobora kwandika kuri iyi nimero ukavuga uti mufashe abantu bababaye muri rusange kuri iyo kode kuri iyo amafaranga washyize kuri kode ugahita uhereza message kuri ino nimero ukavuga uti muri abantu babaye kurusha abandi mubafashe nohereje ibihumbi icumi wabyumvise yaba ari umuntu individuel nitwa runaka yari umuntu individuel bavuga uti umuntu witwa David ufungiye aho ndamwohereje amafaranga aya naye namaze kuyohereza kuri kode yanyu mumuhamagare muyamuhe buriya muri gereza uburyo biba byubatse rwa rwego rwa sosiyali buri muntu wese agiramo konte ye uba ufite konte yawe y'ikayi kuko waba muri kantine noneho rero amafaranga bakayuza mu ikayi bakavuga tufitemo ibihumbi icumi werejwe na runaka ukaba watumaho isukari ukaba watumaho isabune cyangwa ikindi kintu waba ukeneye kiri muri kantine ni ukuvuga ngo leta yo yubatse ibintu ahubwo abo kubishyira mu bikorwa twebwe nitwe tutabikora cyangwa se buri gereza yose igira nimero ya momo ya momo peyi ariko ugasanga wenda tuzabiganira n'urwego rwa gereza rufite komunikasiyo ntibigere bwo bwa mbere mbyumvise ndumva ni ukuvuga ngo rero kinakuvuga uruze ngo uburyo bwo kujyayo mbere hataza COVID-19 wabaga wemerewe kujya gusura abantu bose ushaka wowe ushaka cyangwa se ukavuga uti ngiye kuri gereza ngiye gusura abantu mu buryo busanzwe wabaga ubyemerewe turi kuri minisiteri uyu munsi ngewe n'ejo bundi nashyiriye abantu imyenda uyu munsi ushobora gufata imyenda ugashyira mu modoka yawe ukagenda kandi abantu bakuru batagira ngo urimo kubyirata
nukwerekana uburyo noneho uyo wenda nabo ngabo nayishyiriye uburyo bwo kubafasha nabantu bifite izanje bari bafite ikibazo cy'imyenda basize mu bakeneye noneho ugafata ya myenda ukayigeza kuri bariyeri iyo uhageze uravuga uti nyizaniye abantu runaka nyizaniye cyangwa se abo mwabona baba bayikurusha abandi barabyandika mu gitabo bakabitwara muri sosiyali yaho sosiyali kabyinjiza ayo makuru rero urumva abantu benshi ntago wabayazi ariko barayamenye kuri bwiza.tv.com ndetse kubyo turabasezeranyije yuko nibi mu buryo bwimbitse tukiri kuri ministeri tukazagerageza gusura nibo icyo cyagereza rero katukiri tubaye nk'abakiritse kuko tuzasura kuko niyo gahunda ya Bwiza TV nta kibazo rwose ariko noneho reka tujye ku bantu bashonje abantu bashonje nabambaye ubusa twakora abantu bashonje nabambaye ubusa tubakore mu ministeri abo ntabwo bagirimo kandi yese yaragize ibyo oya ntayo nkuraho yese ariko abantu bashonje nagira ngo nkubwire ngo iki inzara abantu bashobora kuvuga ati uri wese ashobora kugira inzara ariko mbabarira iyi ministeri dukurikijeho tuvuge wenda kuri ministeri yo kwambara ubusa yego buri uzi ko hari umuntu wagira inkweto imwe hasi igende ikurura amazi urumva kandi abantu babibona aho ugasanga bamwese gakweto urumva mubwira akantu kamwe nigeze njya kubwira izi nyarutarama nari perezida wakorera abahetsi ariko ndi mu kirereso cy'ubukene bukomeye cyane hanyuma ntira umwana inkweto ariko nawe ntizizatobotse ubundi zange zasaze zarashize ngeze mu nzira nari kumwe n'umudamu wanjye hanyuma tariracika nari natiye inkweto icika ndi mu nzira njya mu iduka nsaba udusumari urumva wambaye ikote ugiye kubwiriza wakuyeho intuza ibuye nashatse ibuye yatarondoganye isindagiyemo udusumari turagenda tujya kubwiriza buriya rero iyo uri mu kigeragezo hari ibintu byinshi bikubaho ubundi buriya mu matorero n'amadini akenshi bakira abashyitsi ndabwiriza aho nkajya mbwiriza akaguru nkagira agake kugira ngo kwa kundi ubukore geste zo kubwiriza kugira ngo yankwite itaza kunisebereza imbere y'abakristo mbega wabwiriza udakuye amaguru hasi ndakuye amaguru hasi uri kubyumva none doke ngewe iyo mvuga ibintu byambaye sinya ntabwo ubuhamya bw'abandi nakubwirizaga ntakura amaguru hasi none igihe cyo kwakira abashyitsi kigeze mvuga nuko bisa ko simperuka akanyama hano ubu bagatetse bamfasha nk'ukuntu bari mutekereza n'ukuri bampa umuceri n'imboga sha turya umuceri n'imboga kubera ko nyine uri mu kigeragezo ku buryo naho bakira abashyitsi batari buze kumenya icyo ukeneye reka kubwira ikindi kintu cyambayeho wenda uri kuvuga kuri ibi bintu byo kuvuga ngo wambaye inkweto yacitse nigeze ngira ipantaro imwe kandi idirije wa korari nkayifura nijoro mu gitondo nari ntuye igikondo kuri Giwakari nkazamuka n'amaguru nka Remera kuririmba uruvi ipantaro ndayijyanye muri repetition nimugoroba nagera mu rugo nkayifura nkayanika kandi niyo uhinduriza noneho icyo byasabaga kudatebeza kuko yabaga itumye hejuru yuteri pasi ngo se nari nyifite ikibazo y'amakara kandi buri pasi y'amakara iyo iteye umwanda itumye y'amakara arayanduza cyangwa se ikagendezaho amapasi menshi ikagendezaho amapasi menshi noneho ukayihambara ishati wenda sinyitebeze njya mbyibuka nahagera ngafata mikorofone nkaririmba ngatera ikiririmbo abantu bamwe kandi twari tuzi nyakubwa disi abapfu ntumva umuruhodore mahoro y'apantaro yambaye ejo yayigaruye ariko ni ikigeragezo uba urimo ariko noneho icyo kigeragezo dukwiriye gufasha abantu bo mu nzu y'imana gusa hari n'igihe ufasha abantu urumva igihe cyaje kugera ngira imyenda myinshi wenda n'ubuhamya nzaguha David hari igihe nzaza ntanga ubuhamya kuri Bwiza TV ndetse kugera igihe ngira imyenda myinshi noneho nkajya mfasha abantu bityo umuntu wari inshuti yanjye arambwira ngo ariko se ngo kuki ujye umpa ibyo nkuburiye ngo utarafata ibishyashya ngo ubinzanire ntitubyumve gutyo tugomba gufasha ariko harimo n'abandi bantu bafite imyumvire yindi ibintu birimo challenge ariko noneho njye nkavuga ngo mu itorero cyangwa mu matorero n'amadini icyo twakagombye gukora ni ukumenya n'icyo kintu cyo kuvuga ngo twe turambaye ariko hari abambaye ubusa icyo kirahagije kuko abantu bazafata ibintu kandi kwanza wibifata wowe ngo bijyane wowe pasoni bifate ubijyane ku itorero nk'iwacu ku itorero ryacu Remera bajya babikora uba wamenyesha n'abantu yuko binahari oya nk'iwacu Remera bajya babikora ukabona wenda nk'umuyobozi w'abagabo abwiye abagabo ati muzaza n'imyenda bakayizana bakarunda hariya itorero rikaha abababaye bakavuga bati ababyeyi muzaza n'ibitenge birasaba ubwenge bwinshi n'umurongo ku buryo wenda hatagira kuko urumva niyo wafashe umuntu wamufungurira wagira gute ntabwo wabona umuntu ashonje rwego akira arya washonje wari upfuye oya birasaba approach nziza urumva kandi si cyo kibazo cya Yesu rega ntabwo ari ikibazo cya Yesu no muri ministeri turimo kuvugaho ntabwo Yesu hari abantu yavuze ngo barakuzaniye ngo mwarabizaniye
ngo sinabyakira twebwe twigire kubitureba urumva wakoze icyo umurimo w'Imana gusaba ibintu byirijuru ni ibintu bisaba kwitonda kuko buriya muri ntugire ngo nabo bakene batafashijwe nta rubanza bazagira imbere y'Imana ngo mana twara bakene ngo none ngo ntago twafashwe n'impamvu tutari mu ijuru hoya mbega aho ngaho ntabwo sinabyo turiho sinabyo turiho ariko noneho turi ku kintu kivuga ngo Yesu yavuze iki ese our mission kuko dukwiye kumenya ngo mission dufite ni iyi ntabwo mission dufite harimo kubwiriza ubutumwa aho byanze harimo no kukuririmba kuko kuririmba byo bizahoraho no mu ijuru ngo tuzahora turiririmba ariko si ibyo gusa ariko si ibyo gusa hari ibindi bintu biri très important. Kuburyo wenda wazasanga byagakwiye kuza ku murongo w'imbere. Ego, ibintu byagakwiye kuza ku murongo w'imbere ukurikije amagambo Yesu yavuze agiye kujya mu ijuru. Marerezoma ugasanga byagiye ku murongo w'inyuma. Byagiye ku murongo w'inyuma. Cyangwa ntibinahari. Ni kuvuga ngo ituro rifasha abakene ntiryagombye guturwa nyuma. Buriya ryagombye guturwa mbere. Bwira umuntu bwibira n'ama individu twibwire tunabwira abantu. Na mbere yo gutwara cya gitoki cyangwa rya turo bikore. Ariko se ku muntu musangiye umuyenzi ko tuba tuziranye mu sibo urumva se yavuze umuhere kuba mu rugo muhere kuba mu rugo cyagitwe tujyanye ariko ibaze maho kuba wajyana igitoki kiza cyangwa igitebo cy'ibijumba kiza ku isoko uzu umuryango ushonje wicije isaze mu jisho muturanye ngo ujyanye ituro uciyeho urumva abana batuna n'ugi n'iki byose nawe uragiye uti mana kiri ituro urumva ntabwo yari yakiye urumva arabwira ikeneye icyo so ibyo rero ndumva mahoro iki kiganiro twashobora kugikora igihe kirekire ndumva nta ministeri twirengagije muri za zindi hariyo niba ntayo rero ndumva twavuga tutereka wenda dusa n'abacumbikira ahangaha tuzakumeze n'ubundi mu kiganiro gospel talk tuzagenda tuvuga ku ngingo nyinshi zitandukanye harimo n'iyi twarimo tuvuga kandi tuzagenda tudevelopinga dushobora no kuzafata umwanya uhagije wo kuvuga ku murongo umwe muri ine wenda twifashishije kandi hano twakunze tureba wenda ku bantu tuvuga tuti bakwiye gukora ibi ngibi ubutaha tuzavuga ese noneho abantu batagaragara mu murongo mu mirongo y'abihaye Imana cyane ariko bakazumva Yesu nawe arabatunguye akavuga ati mwicare buryo bwanjye mwarakoze bazabarakoze iki bazabarakoze gute bazabarakoze iki hari umuntu wakumva ko aka kanya byoroshye kugitekereza icyo bazabarakoze ariko icyo ntekereza nuko nabo dukwiye wenda gucukumbura tukareba bakora bate niba hari umuntu bonane ntabwo noheri n'urugero utazi na igiriza aho zubatse par exemple tubivuge gutyo urumva ariko akazumva ijwi rimutumye mubwira ngo icare buryo bwanjye hano harimo icyo mu kiswa bita kitenda wiri cyangwa se icyo umuntu yavuga wenda kimeze nk'ikizamini ni equation urumva kumbe hari abantu bazajya mu bwami bw'Imana batabutekerezaga hafi bikoreraga ibyabo bikoreraga mu ijoro hari ibintu bizatangaza abantu tugeranye n'ubundi rega uyu munsi n'aya magambo wasomye araganisha muri iyo background umva ngo nitugera mu ijoro icyambere kizatungura abantu ni ugusanga y'abantu utatekerezaga ko bazaba bariyo nawe ukisanga ariko utabitekerezaga icya kabiri ni ukuzabura y'abantu watekerezaga ko bagombye kuba bariyo nibyo bitangaza bibiri igihe ibyo bintu bizatangaza abantu nitugera mu ijoro gusanga y'abantu utatekerezaga ko bari bujyeyo niho wa mwana Mani Marite akiri muri gospel aririmbye ngo za maraya zizabatanga ijoro gusanga y'abantu utatekerezaga ko bariyo no kubura y'abantu wari uzi kuri gusangeyo mahoro ndumva rero twahindura ngaho ikiganiro cyacu gospel talk kuri Bwiza TV na bwiza.com tukaba tubashimira ko mwakuri iki kiganiro mwakoze subscribe cyangwa se sabone ikindi cyangwa mwiyandikishije mu rurimi rw'ikinyarwanda gusangiza abantu inkuru zacu ibyo abantu bita share mu rurimi rw'icyongereza cyangwa se gukora like gukunda inkuru zacu ukabitwereka ugakanda andi like ndetse wabona hari n'ibidakwiye ugashyiraho dislike hirya birashoboka ariko kandi wakora dislike byiza kandi ukabishima ukanabishima niba hari ibyo udashima ukaduha ibitekerezo tukabona n'ibyo tuzahera mu biganiro bindi bitanu ubwo bihari byinshi muri gahunda turabashimira mwese kugira ngo ibyo mukora usharinga ukomantinga byongere imbaraga zacu tubashe kubategurira ibiganiro byiza kandi bizaba biryoheye abazaba bireba mahoro ndagushimiye rero kwitabira ubutumire bwa gospel talk kandi nkavuga ko uyu munsi wavuga yuko ngusezereye kuri kwitwa umushyitsi tukatwa ubutaha nawe uzajya wacu toka ni ikiganiro kizahoraho kizahoraho imana kandi twizeye ko izadufasha wakoze rero kandi nawe wadufashije mu gutunganya amajwi n'amashusho David na imana iguha umugisha abakurikiye bwiza tv na bwiza.com ikiganiro gospel talk nakagaruka